Nongeye kubasuhuza cyane kuri uyu munsi, Boxing Day. Ikinzanye ntabwo ari ukubabwira ngo Noheli nziza, ahubwo ikinzanye ni ukubwira umuntu muri twebwe wagize iyi Noel, ariko ugasanga muri kino gihe cya Noel wari ufite ibibazo bikomeye cyane, wari ufite ibigeragezo, ntabwo wari ufite ikintu cyo guha abana, ntabwo wari ufite ikintu cyo gushyira ku meza. Ndagira ngo nkubwire ngo Noel cyangwa se Noheli ntabwo ari igihe nk'uko abantu benshi babifata cyo kugira ngo turye, tunywe, twishimane n'umuryango gusa, ahubwo ni igihe cyo kugira ngo twibuke neza yuko nubwo twaba turimo turanyura mu bintu bikomeye, nubwo twaba turimo turababara, nubwo twaba turimo turababazwa, hari Imana yatanze umwana wayo, akemera akaza agahinduka umuntu, akavuka ku bwacu kugira ngo twebwe dukunde tubone ubugingo, tubone ubuzima, tubone amahoro. Birashoboka niba waba muri kino gihe urimo urabura amahoro, ukaba wumva ubabaye, ukaba wumva utishimye, ufite ibibazo impande zose, reka nkubwire ngo hari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro yuko nubwo uyu munsi bitagenda, nubwo uyu munsi bikomeye, haracyari ibyiringiro. Ejo, mbere y'uko umwaka urangira, mbere y'uko umwaka wa 2025 urangira, birashoboka yuko wabona igitangaza cyawe, wabona icyo kurya, wabona icyo gukora, wakongera ukabona akazi. Birashoboka. Wowe icyo ngusaba kuri uyu munsi, nkwihanganisha, ngukomeza, ni uko ibyiringiro byawe komeza ubihange Imana, ibyiringiro byawe ntubikure ku Mana. Ijambo riratubwira ngo bamwe biringira abakomeye, abandi bakiringira amagare n'amafarashi. Ubwo ni ukuvuga ngo bamwe biringira amazu, abandi bakiringira amamodoka yabo, abandi bakiringira abantu, imiryango y'iwabo bakomeye. Ariko iyo ibyo byose utabifite, iyo abo bantu bose utabafite, ikintu cyonyine ugomba gukora, wowe wuburira amaso ku Uwiteka, ukavuga ati: "Uwiteka Mana, nubwo ndimo ndanyura muri bino bintu bikomeye, ariko niringiye imbaraga zawe." Rero ndagira ngo ngukomeze, nubwo iyi Noheli itagenze neza, nubwo wari uri mu bibazo, ariko Uwiteka Imana iragukunda. Nubwo abantu batagukunda, nubwo abantu baguhemukira, ariko Imana iragukunda. Komeza ushyiremo imbaraga, ukomeze ugire ibyiringiro ku Mana, ntucike intege, ntiwiganyire, ukomeze wature amagambo meza ku buzima bwawe, ukomeze uvuge ati: "Nubwo bitagenze neza, ejo bizagenda neza." Ubyuke mu gitondo kare ugende ushake akazi, ubyuke mu gitondo kare ugende ushake ikintu cyo gukora, wongere ujye kuri mashini yawe wandike usabe akazi, wandikire abantu. Imana ni ukuri iraza kugukorera igitangaza. Umuhate wawe nuwushyiramo, Imana iraza kugukorera igitangaza. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo: "Tera intambwe imwe, nanjye nzatera izindi ntambwe nza ngusanga." Rero nawe ntucike intege, wongere utere intambwe imwe. Nubwo byari bikomeye, ariko utere intambwe imwe yonyine, ibintu biraza kugenda neza. Ndakwihanganisha muri bino bihe bya Noel, muri uyu munsi wa Boxing Day, aho abantu barimo barahana impano zitandukanye, ariko ukaba utabonye umuntu n'umwe uguha impano. Ariko reka nkubwire ngo Yesu agufitiye impano ikomeye cyane, ni uko yagukunze kandi yiteguye kugira ngo anezeze umutima wawe. Wirira, wibabara, umenye ko ari ugukunda. Yesu aragukunda, natwe turagukunda. Imana igukomeze cyane, ukomeze ugire Noheli nziza nubwo ibihe byaba bikomeye, ariko Yesu aragukunda.